Hello beautiful people, nizere ko mwese mumeze neza cyane, bya bindi duhora tubifuriza umunsi ku munsi. Hanyuma rero reka tubagezeho inkuru imaze iminsi iri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Twebwe amakuru dufite tuyacisha Fox News, akaba ari inkuru y'umugore cyangwa se umukobwa uzwi ku mazina ya Rihanna. Ikibazo cyabayeho muri iyi minsi, hanyuma inzu ya Rihanna yabashije kuba yaraswa n'uwo bita Ivana Lisette Ortiz. Ibizwi kuri uwo mugore rero ukekwaho kurasa hafi y'urugo rwa Rihanna ni umugore w'imyaka 35 witwa Ivana Lisette Ortiz. Akurikiranwe icyaha cyo kugerageza kwica nyuma yo kurasa amasasu hafi y'urugo rw'umuririmbyi Rihanna n'umukunzi we A$AP Rocky i Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Polisi ya Los Angeles Police Department LAPD yatangaje ko Ortiz afunzwe kandi yemerewe gutanga ingwate ya miliyoni 10 ndetse n'200,000 z'amadolari kugira ngo aburane ari hanze. Ibyabaye rero ni kuri iki cyumweru tariki ya 8 Werurwe saa 7:20 z'amanywa. Amasasu yarashwe hanze y'urugo rwa Rihanna yari ari mu rugo icyo gihe ariko ntiharamenyekana niba A$AP Rocky n'abana babo batatu bari bahari. Nta muntu wakomeretse muri icyo gikorwa. Abatangabuhamya n'amashusho ya kamera z'umutekano bagaragaje ko ukekwaho icyo cyaha yahise ahunga akoresheje imodoka Tesla n'ubwoko bw'imodoka buhenze cyane y'umweru ifite plaque z'agateganyo. Nyuma polisi yamufatiye ahitwa Sherman Oaks Galleria, maze basanga mu modoka ye imbunda nini yo mu bwoko bwa Assault Style Rifle. Ivan Ortiz ariwe. Amakuru rusange agaragaza ko Ortiz yabaga mu mijyi itandukanye ya Orlando muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri leta ya Florida, ariko ntiharamenyekana igihe yagiye muri California. Ibyo yashyize ku mbuga nkoranyambaga. Umuyobozi wa polisi Jim McDonnell yavuze ko abagenzacyaha bari gusuzuma konti za social media bakeka ko ari z'uwo Ortiz. Hari inyandiko zimwe zivuga ko ku by'idini ndetse n'ivuga ku byamamare birimo Rihanna. Ubutumwa bumwe umuntu wakoresheje izina rya Ortiz yanditse ati: umva Rihanna, igihe uzapfira Imana izajyana kwiko hazaza hanjye. Ikindi cyabaye mbere mu mwaka wa 2025, umuntu witwa Ivana Ortiz yigeze kurega ibigo birimo Live Nation asaba ko igitaramo cy'umuririmbyi Billie Eilish cyahagarikwa kubera urusaku rw'imodoka nyinshi. Urukiko rwaje gutesha agaciro ikirego nyuma y'uko igitaramo kibaye. Ibyaha bito byo mu muhanda. Amadosiye yo muri Florida agaragaza ko umuntu witwa Ivana Ortiz yahawe amatike 5 y'ibyaha byo mu muhanda hagati y'umwaka wa 2008 n'umwaka wa 2024, harimo n'icyo kunyura ku itara ritukura mu mwaka wa 2024. Itara ritukura ubwo ni muri feruje, kwa kundi feruje ziba zashyizeho ikimenyetso cyo kuba wahagarara wowe ugatambuka. Hanyuma ibikurikira, polisi ya Los Angeles iracyakora iperereza kuri iki kibazo, kandi itariki yo kuburanisha Ortiz bwa mbere mu rukiko irategerejwe gutangazwa. Hanyuma rero ikindi twababwira nuko uyu Ortiz n'ubundi ni umumodo, akora ibintu bijyanye na modeling cyangwa se akora ibintu bijyanye na fashion. Ubwo rero icyapfa na Rihanna nicyo tutaramenya, ariko uko iminsi igenda ishira, uko bizagera byose tuzagenda tubibagezaho. Iyi ni Black TV 250 5/5. Mujye mudukurikirana, mukore subscribe, mukore share, mukore like, muhaye na bagenzi banyu. Byinshi tubagezaho bigiye bitandukanye. Icyo nizera cyo nuko muzajya munyurwa. Hanyuma rero tubakomeze tubifuriza ibihe byiza cyane. Hasta la vista, Victoria siempre. Dusubire, amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. We can and we will.
We can and we will.